Reka tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki enye, ukwezi ni ukwa kane, umwaka ni 2024. Njye ndi Patrick Maisha, mugenzi wanjye Magarambe Theodore, ntago tuza kuza kubana mu kiganiro kuko yakomerejwe n'uburwayi. Ngira ngo rero reka tumuhereze pole, nibidukundira wenda turaza kuza kumuhamagara mu ntege nke afite, ariko nanone nibidakunda nuko biraza kuza kugenda. Ikindi turaba turi kumwe na muganga Dr. Damasi kugira ngo agire ibyatugezaho ku bijyanye n'indwara n'imiti dutanga mu ivuriro Prime Herbal Clinic. Asigaye noneho reka dukomeze n'amakuru yacu. Amakuru yacu rero reka duhere mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Impaka zikomeje kuba nyinshi kuri Musenyeri cyangwa se Kardinali Ambongo. Kardinali Ambongo akaba ari we Muvugizi wa Kiliziya Gatolika muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Leta iramushinja kugira gute? Iramushinja gukorana n'umutwe wa AFC Alliance Fleuve Congo cyangwa se ari nawo hibumbiyemo imitwe irwanya ubutegetsi bwa Kongo irimo na M23. Gusa ni mu gihe Ambongo yamaze iminsi agaragaza ibitagenda mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni kenshi kugaragaza ibitagenda muri iki gihugu wituba umwanzi. Nicyo kimwe n'abanyamakuru nabo batangiye kuvuga bati ntago twemerewe kuvuga ku nkuru y'umutekano cyangwa se ku mirwano ihuje M23 ndetse na guverinema ya Kongo. Ibi ihuriro ry'abanyamakuru bamwe batangiye kwijujutira ibingibi bavuga bati ntabwo ari ibyo kutubuza uburenganzira bwo gukora amakuru uretse abantu bahaye uburenganzira bwo kuba bajya kuri tere nka ba Micombero na ba Justin Kabumba. Abo bose nibo bemerewe kugira gute? Nibo bemerewe gukora ibiganiro bijyanye n'umutekano w'igihugu ariko bahengamiye kuri leta. Uvugishije M23 cyangwa uvuze kuri M23 arafungwa. Ngira ngo mwarayibonye ba Bujakera n'abandi bagiye bafungwa. Reka twinjire mu kiganiro nanone tubagezaho amakuru hirya no hino. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Reka duhere muri teritwari ya Nyiragongo. Nk'ibisanzwe Nyiragongo nta kibazo uretse ubwiyongere bw'abasirikari bakomeje kwiyongera, abandi babisikana, ubu barimo guhinduranya abasirikari. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'indi mitwe bafatanyije muri iki gihe barimo barahindura igisirikari. Mu by'ukuri mu guhinduranya igisirikari abari basanzwe bari kuhava, hakaza abashya. So ni ukuvuga ngo muri Nyiragongo naho icyo gikorwa kiri kuba, nk'uko n'ahandi hari habera imirwano icyo gikorwa kiri kuba muri Nyiragongo. Rero mu by'ukuri kugeza magingo aya ngaya abasirikari bakaba barimo kugenda bahinduranywa, ariko nanone aha rero muri teritwari ya Nyiragongo ari naho hari ikibaya kigabanya umujyi wa Goma ndetse na Kibumba, ubungubu ni amahoro, nta mirwano irimo kuhabera uretse uko kuhashyira ibikoresho ndetse no kurunda abasirikari benshi muri kariya gace. Reka twinjire Irucuru. Irucuru muri santere cyangwa se kiwanja nta kibazo kugeza magingo aya ngaya gihari. Gusa ahabyukiye amabombe naho bita Kibirizi. Kibirizi FARDC agize itya yoherezayo amabombe menshi cyane mu gitondo mu rukerera. Nibwo hoherejwe amabombe menshi, gusa kurasana ntabyigeze bihaba. Mu by'ukuri rero uretse Kibirizi intambara uyu munsi yiriwe pe.
uyu munsi iri intambara ikomeye intambara yaguyemo abasirikari benshi ba FRDC uko operation yagenze ni gute traje mukanya icyo sabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo uje wakira ibiganiro byacu bya buri munsi kwinjira mu mujyi wa Goma nubundi mujyi wa Goma kugira tuze kuza kwinjira muri operation yahabereye imirwano neza umujyi wa Goma naho ntabwo ibintu bimeze neza abaturage barakaye baravuga bati M23 wa muri hehe muze mudutabare kwingabo za leta azananiwe ni amastati y'abaturage yewe n'ama message bari kugenda cyangwa se ubutumwa bari kugenda bohererezanya bavuga bati turarambiwe ari nacyo kimwe cy'abaturage basigaye ari nacyo kimwe ku baturage basigaye mu mujyi w'Isake naho baravuga bati intambara duhora mahanga Isake buri munsi intambara nibishoboka mu 23 yazi kinjira yarangiza ikagira gute ikaducungura kuko twamaze kumva yuko mu bice bafite hari umutekano usesuye reka twinjire mu mirwano ahabereye imirwano ahantu hatandukanye arwambwiye ngo hari ejuru ya matanda ngo yitwa ntabwo yitwa kuntama kugatama yambwiye kugatama ejuru y'imatanda habereye imirwano ni imirwano itamaze amasaha abiri mu byukuri urebye ni imirwano umuntu yavuga ko atari imirwano ihamye ahandi habereye imirwano ni nyenyeri ariya mu bice bya za nyenyeri naho habereye imirwano ariko ni imirwano yo kwikangana kuko FRDC n'abarundi bikanze M23 yumvise barashe nabo irabikanga icyakurikiyeho niki nuko barasanye muri uko kurasana mu byukuri byamaze nk'amasaha abiri bari kurasana gusa nabavuga ngo wenda ngo umwe ngo yirukanye undi yirukana undi gusa nicyo ngicyo cyabaye aho ngaho kuri inyenyeri ibwiramana hari yashasha naho barwanye naho habereye imirwano ariko naho ni imirwano FRDC yari yatatse mu gitondo cya kare bigezaho bakoma bakubita bumva ari urutare bararekera imirwano karaha butaka yabereye he rero ahagana mu gitondo cya kare nibwo FRDC nanone yongeye kubura intwaro irahaguruka iravuga iti reka tugerageze turebe ese nta wagira gutya agatera M23 mu cyerekezo murabizi neza yuko M23 mu byerekezo byose by'umujyi w'Isake barahari uretse icyerekezo kigaruka mu mujyi wa Goma byagenze ute rero numva ngo babatera mu cyerekezo cyo kwa Madimba Madimba rero kubatahazi ni mu cyerekezo hari umuhanda ujyaho bita Kicanga unyura za Kirorigwe ugakomeza ukajyaho bita Kicanga na za Mweso babarabateye bamaze kubatera ikintu cyabayeho n'iki ikintu cyabayeho nuko mu byukuri iyo mirwano icyahabereye M23 yahise bitegura bararwana abandi baravuga bati rero ahangaha kugira ngo tubace intege reka tufate bya bibunda byacu biremereye tubyerekeze mu bindi byerekezo iyo tuvuze mu bindi byerekezo ni ku muhanda ujya Mushaki n'undi muhanda umanuka ujya muri Sud Kivu FRDC nubwire yari mu gihe cy'Isake ntabwo inyagamburira ifite buri giho rikomanga aho kugira ngo byibuze beko yatobora inzira bakabona inzira iberekeza mu buhungiro wenda bashobora kunyuramo cyangwa se gusubiza umutwe wa M23 inyuma byahereye mu gitondo barwana kwa Madimba isasu kurindi mu buryo bukomeye ntangira kwibaza ndavuga ntese washaka makuru akamenya uburyo niba koko ari intambara ikomeye buriya iyo ambulance zitangiye guhaguruka mu mujyi wa Goma zikagisake urumva twadufite abantu hariya baturebera burya kabakabaye
nibwo bamwe mu bantu batureberera mu mugi wa Gomari gatindo nako yego muri kakatindo batubwiye bateye za ambulance zirahagurutse zihagurutse zijyaye ate zihagurutse muri kakatindo icyerekezo ni saki ndabwiye ati rero muse kunshungira murebe ko uziri bugaruke hari n'igihe ambulance zishobora kugenda zikajya gutegereza wende ko ari abari bukomereke ntibaboneke gusa nyuma yaho gatoya nibwo namenye ko imirwano ikaze iri kubera muri kariya gace kuva mu minota 35 ambulance za mbere zari zitangiye kuza zihetse inkomere mbona mwe ati we nyarukaho ziri gupakururira undebere ikintu yarebye arareba afusanga arimo inkomere arimo n'imirambo avuga ati batangiye kugira gute ambulance zazaga zisubirayo nanjye ariko niko nakurikiranaga urugamba ruri kubera isake izi ambulance bijya gutangira M23 bayiminja cyo bita amabombi gatabiri bombe ryagwagayo kwa madimbi bombe ryagwagayo kumuremure bombe yagwagayo hari ya hejuru za gata bayita dai bajya hari hejuru ya kirakiraro hose za mitumbari bombe zagwaga M23 ngo nawe yaje kubona iko bombe zimaze kuba nyinshi ndayirohereza imaze kohereza gusa ababonjeje ba mbere no muzalendo kwa kundi bajya kurwana birunze hamwe bamwe bikorera mayita abandi bikorera inkomere ko byarangiye bahuritsera umuzalendo byarangiye kwa kundi babirundanyije bamwe bari kumbunda nini abandi bari muki babajugunya mu bombe ubwo nawe urabyumva nta wajya kumbaza ngo mbese imirambo yari ingahe ibyo ntago mbizi imirwano yakomeje iraba bigeze mu masaa yine bisa nkaho bicecetse asigara za mbunda zikomakomeye za BM noneho ku mpande zombi M23 yohereza leta yohereza FRDC n'ingabo z'u Burundi baje gukora ikosa bakora foreign cyangwa se bakora inama bakusanyiriza abasirikare ahantu hamwe aho bita mu bubambiro bigezaho urumva M23 n'umwanzi wabo yaba bababonye uko bameze n'ibyo bakoraga byose kandi bubambiriri hasi M23 ku musozi hejuru yohereza bamwe baravuga bati yabonaganiriye nabo muri kaya cyangwa bati ni indege yaje ngo ni drone yaje abandi bati ni BM ariko bawereje mu kompora abantu bari mu nama abarundi baguyemo FRDC yaguyemo gusa nta makuru y'umusadeke bo barahavuye barigendeye sadeke ikiri gukora iri gukoresha ziriya mbunda ziremereye igakoresha n'ibifaru bigenda bikora patrol hehe ziyazanyara biriya bifaru bimeze nk'ibimodoka pana biriya bya rojegeri nibyo biri kugenda bikora patrol bikagenda bigendagenda mu mihanda ariko nta sadeke iri hariya ahubwo ingabo z'ubundi nizo zahaba bariye n'ingabo za FRDC ayo ni amakuru duhabwa n'imboni zacu ziri hariya mu ibambiro iyo byageze kuriya abari hafi hariya n'abacururiza mu marembo yo mu bambiro barabihukana bakagenda ariko nabo bakagenda bakajya hirya bagahagarara abasigaye bakatwihera amakuru ubwo ni gutyo byagenze intambara iraba biza kugera sangapi biza kugera mu masaa 7 n'igice amabomba kigwa iki byose gusa sinzi umubare wapfuye ariko wapfuye abasirikari benshi murabyumva ukuntu bapfuye mbwira ngo mwabyumvise irikosa abazalendo bakunda kurikora ryo kugenda bakajya mu twarabibonye mu mavideo ariyo baragoprofita bakakwereka barakwemeza da ku rugamba bahita bakwemeza ukarangira so ngimirwano yabaye uyu munsi yabaye imirwano ikomeye cyane gusa babandi bari kurwanira hasi imbunda ku yindi byananiranye byanze pe byanze kugeza igihe bari byaravuga bati turabona ibintu bikazanga bariruka bisubirira inyuma baragenda bava muri eneho baragenda bariruka
baca aho barirukanga barigendera rwose ikintu cyabayo rero ngiyo imirwano yabereye isake gusa ntago byoroshye nubwo bamwe barwanaga umwe mu basirikari bari hariya abandi bari mu myitozo hariya mu ishyamba Sadeki iri gutoza FRDC makuru twamenye nuko FRDC irimo gutoza na irimo gutozwa na Sadeki muri kari ya gace k'ishyamba muri kari ya gace k'ishyamba rya urabona uri amukenye uzamutse ujya za rusayo uzamuka ku ishyamba niho bari kubatoreza uburyo bw'imirwanire yo kugira ngo bahangane n'umutwe wa M23 ikindi nanone imirwano isa nk'irangiye ibyari byo byose arafungwa benshi mu byitege araza gufungwa benshi cyagirano cyo rufumaza kiri bukore ku bakoloneli benshi ba FRDC ko uyu munsi bashaka kuba bapfusha abasirikari benshi ikindi nanone nuko abari bari ku rugamba babadirishije hiriwe biriwe bamwe bazamuka bagaruka igoma abandi basubira hehe basubira Isaki urumva yuko habaye guhinduranya niba baketse bavuga ati abanga batsinzwe urugamba buriya byabayobeye bahita bafata abasirikari bayi bari hehe bayi bari goma babohereza Isake nyuma y'imirwano nicyo gikorwa cyari kiriho hari abantu bakomeje kugenda bavuga bati inzulo ngo hashobora kuba haguye anako habaye habereye imirwano oya inzulo na amabombe yahagwaga aturuka ku ruhande rwa M23 nta mirwano yigeze yaba kuko ntago wagera nzulo murabizi yuko na karwa ariko kerekere kigeranye na mugunga ni nawo ari akayira kajyayo urumva M23 ntabwo yaturuka yabitarafata isake cyaketse yaturutse mu mazi ntabwo biragoye kuko nzulo ni nawo nubundi ngabo z'u Burundi zinyura zijya kurwana za Minova so ngaya makuru rero yiriwe muri kari ya gace reka icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora like kugira ngo uje wakira ibiganiro byacu bya buri munsi tujye kwakira muganga ari nako ugana urubuga remittance.com aho ushobora kugura airtime uguriye umuntu uri mu Rwanda uri hanze ushobora kugura umuriro w'amashanyarazi uguriye umuntu uri mu Rwanda utiri ujya mu bintu byinshi upfa kufite smart card ushobora kugura abonnement start time ushobora no kugira gute ushobora no ku ushobora no kuba wagura wakwishyura imisoro ya Rwanda Revenue ukoresheje urubuga rwa remittance.com ukeneye kumenya uburyo byandikwa ujya hasi yawe udushyira nimero ya telefone ukaklikamo ukabona link asigaye ukinjira mu rubuga rwa remittance.com gana urubuga remittance.com rero aho uri hose kugira ngo ugire ute kugira ngo mu byukuri wihahire utiriwe ujya ahantu atandukanye reka twakire muganga rero reka tumwakire asigaye atubwire icyo yaduteguriye uyu munsi n'indwara mu minota itarenze itatu rwose atubwire ibyo yaduteguriye icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora like kugira ngo uje wakire ibiganiro byacu bya buri munsi aha tugiye kwakira rero muganga Damasi kugira ngo mu byukuri benshi bakunze ikiganiro cy'ubushize cyo gucika intege sibyo sikunabita mu kinyarwanda gucika intege ku mabanga y'abashakanye Dr Damasi Damasi reka tumwakire Dr urakoze cyane bwana Maisha abantu baradusabye ngo kugaruke ngo kuri kiriya kiganiro ariko noneho bihuze nuko na ifertility cyangwa kutabyara byoroshye rimwe bikaba byanabuze ijambo ni iryari murakoze cyane uyu mugoroba cyangwa bitewe n'aho abantu baherereye mwese ndabasuhuje muri Amerika ni ku manywa hari abo turi imbere amasaha n'abari muri Australia bo manza bwenda gucya ndumva uramitirije urakoze urabivuze nibuka kumenya ndara niba ndya amasaha 9 ni telefone nyikuraho kugira abantu bambone murakoze rero nkuko babidusabye bakoze ikiganiro kijyanye n'imyanya myibarukiro by'umwihariko ku bijyanye n'iyo mabanga y'urugo hari abo bavuga gutera akabariro ku bantu baturutse mu Rwanda cyangwa bazi umuco wo muri Afurika ariko by'umwihariko mu gihugu cyo mu Rwanda n'ikijyanye na fertility cyangwa kudasama cyangwa gusama bigoranye ndihuta rero muri hangana ntabwo tukora detaye kuko mfite iminota igera muri ibiri icyo ushaka kubanza kuvuga ni ikibazo cya fertility
kudasama noneho bigenda bihura no kw'ikibazo cy'akabando n'ubundi infertility no kudasama no kudasama ubugumba ariko ubugumba mpamvu ntavuze ubugumba ubundi tuvuga ubugumba mu gihe umuntu atazabyara noneho ufite ubugumba aho ufite ikibazo cyo kutazabyara ariko ibyo turabivura bigakira kuko ingingo ubu zifite kerekayo habaye ikibazo kigaragaza ko tutaruma bitazakunda nihuse rero impamvu ibintu tubikombina ni ibintu bijya guhurirana reka vuge ku mugabo ho gatoya umugabo afite ikibazo cya prostate n'agasabwa kuri amasohoro yadafite amasohoro ahagije ntabwo agira ubushake bwo gutera akabariro no gutera inda biramugora ni ikibazo ntabwo byakunda kuko ni ibintu biri ko bihura ikindi ntanga zimira intanga tuzibona mu masohoro Mm. Udafite amasohoro n'intanga ntabwo zagira wa muvuduko ntabwo zabasha kuzamuka mu myanya ndangagitsina y'umugore zihure ni mu mibiri wa ntanga zibe zahagera kugira zihure n'igi ry'umugore umugore aba yasama icyo nari ndi gushaka kongeraho kindi mu gihe umugabo adafite intanga zihagije ntabwo yagira ubushake kuko ni muri misemburo ituma umugabo agira ubushake cyane cyane testosterone ikorerwa mu ntanga testosterone n'umusemburo ukorerwa mu ntanga intanga zigakorerwa mu dusabo tw'intanga twabonye turiyakoresha ikinyarwanda kiri tekinike kugira abantu bose babashe kubyumva gusa icyo navuga tuba dushaka gusobanura abantu hari abantu batageze mu ishuri hari abantu batize biology bize tekinike bakiga gutwara imodoka n'ibindi udusabo tw'intanga nitwo testicule tutwo no dukururuka tukiyegeranya so noneho prostate bayegera iruhago iyo yagize ikibazo umugabo kunyara biragorana cyane cyane kwihagarika kwihagarika reka tubivuge gutyo so nihuse rero icyo navuga kindi ku bagabo ese reka vuge ibintu bitanu bitera prostate cyangwa bituma umugabo atatera akabariro neza binangiriza prostate muri byo harimo ama infection abagabo bagira ikosa ryo kunywa imiti y'ama infection mu gihe barwaye ko abagabo bakunda inzoga kenshi infection se zituruka mu nzoga aya ndashatse kuvuga abagabo bahabwa imiti iyo barwaye ama infection ego noneho bakayinywa nabi kubera ko abagabo benshi banywa n'inzoga infection ziterwa n'iki aha ndaje nawe tite tuhagera ndi gukebura abantu banywa imiti banywa n'inzoga ntabwo iyo miti ikora infection reka mbere ko tuvuga imiti infection ziterwa n'iki urakoze cyane infection zishobora guterwa n'uburyo butatu hari kuba wajya kuri toilette kwihagarika katuvuge kurekura inkari kugira abantu bose babyumve hari ababyita gusoba hari ababyita kwihagarika hari ababyita kunyara byose babyumve rwose cyangwa tupi so ni ukuvuga ngo rero icyagihe unyara muri iri ntware ushobora kugira gutya gatoya izi nkari zikavamo zigagutarukiraho ibyo nabyo bitera infection iyo uhita uba infection na muri ya matembabuzi abagore nabo ni nk'uko kuri toilette twarashize none burangiye nahise ko abagore ari byo bishobora kuba babo burya abagabo nabo ni uko reka fate wenda sishaka kujya deep n'umugabo aramutse arwaye umutezi akanyara gutya nawe uhita ujyayo ushobora guhita wandura harabegereza cyane narabibonye yego kuri iri ntwari ugasanga umuntu yahegereye yatometsemo biriya ni amakosa ntibazongere bajye bitaza icyo nari nshaka kuvuga kuri infection zandura muri toilette yaba ari ku bagabo n'abagore birumvikana ariko mu gihe cyo kunyara ikindi cya kabiri mu gihe bakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye ni byiza ko bazajya bikingira ikindi cya gatatu mu gihe umugabo cyangwa umugore umwe muri bo mu bashakanye cyangwa bakundana umwe yivuje undi ntiyivuze niyo mpamvu nimuhuje mu buryo butatu ndumva aho babisobanukiwe hari abagabo bafite amakosa cyangwa abagore we akifuza ku giti cyiwe ama infection ntavuze mugenzi we n'ubundi rero yandukira umara amezi atatu ukongera ukaba infected ukongera ukarwara ubwo ndabakebeye rero bajya bivuza ku mpande zombi twebwe tuguhaye imiti nimba uwawe ari kure dukora analyse nawe tukamuha ya miti cyangwa tukamuha kujya kwisuzumisha infection rero murabyumva zifata umwanya muremure mu gutera ibibyimba mu kwangiriza prostate zitera abagore ibibyimba mu bundi byara uko zitera abagabo prostate ni nako zitera abagore ibibyimba zizamuka muri vaje ku nkondo y'umura ariyo bita colitis zikaza mu bundi byara zikaziba n'amatrompe ku bagore zitera ubugumba zikabuza n'ubushake ni ibintu rero bigendanye niyo mpamvu tuba twabihuje kenshi umugore urwaye infection ntabwo agira ubushake no gusama biragorana bikaba byatuma arwara ibibyimba no kuvamo kw'inda ku bagabo nabo bica intege cyane ikindi nakongeraho ndi kugira ngo uhuze twashatse guhuza ikiganiro cy'imyanya myibarukiro ni ukuvuga ngo pisi utatera inda niba umugabo atatera inda cyangwa umugore atasama
n'ubushake bwa buri hasi ku mugabo no ku mugore naho baroko ikindi hari akandi kantu kajya kaba navuze nzajya mbona vuga kuba umugabo acika intege adatera akabaro neza sivuga ko atabyara hari igihe ababyara kora ko intanga ze zihuta ahubwo bigaterwa n'izindi mpamvu eshatu wenda arwara stress cyangwa afite ikibazo cy'imikiko cyangwa imitsi we yo muri sex ntiyobora amaraso neza bisegera amaraso make muri sex cyangwa muri ku mugabo ku bugabo bwiwe ntabwo bwakira amaraso neza nabivuga gutyo cyangwa imirire y'ibiri hasi mbese imyanya ye yiba naza kubivuga kuri bwa buryo bwanjye njya mbivuga ubwo niyo mpamvu byawe ariko barabyumva barabyumva neza none yose amibe amibe ku bagabo n'abagore bose iteza ikibazo amibe ica umugongo umugore urwaye umugongo nta kintu amubaza ku myanya myibarukiro rwose abafite ikibazo ikunda ibintu birenduka ndagira ngo mbasobanure bumva amibe amibe ishobora guteza indwara enye no kuvanga amibe yangiriza ibyo turya irabihumanya irekura uburozi bwayo cyangwa ubumara ugahumanya ibyo turya amibe ikunda konka ururenda rwo mu magufa urabizi mu magufa tuba dufite ibintu birenduka ariko ukiri kuri amibe mbere yuko wenda uvuge ingaruka zayo benshi twumva amibe ariko ntabwo tuzi ukwiza urakoze ndagushimiye rwose reka uranyobuye reka tuvuge aho iva abantu babashe no kuyirinda ishobora kuyisorezaho ni ukuvuga ngo amibe ituruka mu buryo njye nkunda gufata ibintu wenda nivuga uburyo butanu hari n'ubundi buryo bwarenga n'ijana amibe abantu cyane bayirwara harimo abantu bagira ikibazo cyo kurira mu maresitora abantu baze guteka bakunda kurira hirya no hino hari n'abandi bataze guteka ariko bafite akazi kataremera kurira mu rugo buri gihe abo bakunda kugira ikibazo cyo kurwara iki amibe abo bantu bategetswe kunywa imiti ya amibe nibura mu mezi atatu ntibareze amezi atandatu kuko bo ubuzima bwabo ntabwo babura kurwara amibe ku biriya biryo ibiryo byitekerwa abantu benshi mbivuze neza ntabwo isuku iba ihagije abantu baba muri bodi mu ma interina baba mu bigo bisaba ko batekerwa n'abantu benshi isuku iba iri nke cyane icyo ni kimwe mu resitora kurira ahantu hatari mu rugo ikindi cya kabiri amibe abantu bakunda kurya ibiryo bikonje ibyombo bitakorewe isuku amibe ikindi kintu ushaka kuvuga cyane ntabwo yandura mu mazi adatetse abantu bakunda kunywa amazi adatetse buriya ni byiza kunywa amazi ikindi ku mazi atetse ngiye kubivuga hari abantu bateka amazi bakayabika akamara iminsi itatu ubundi amazi atetse ntabwo agomba kurenza amasaha 24 agikoreshwa na nyuma yaho aba yahinduye umwuka aba yafite impumuro itari nziza amibe rero icyo ushaka kuvuga ku bugome bwayo cyangwa ingaruka zayo reka niko mbivuga ni ukuvuga ngo ikunda ibintu birenduka birenduka biri nk'amavuta ikunda kurigata umugongo abantu barwara amibe kenshi baca umugongo cyane ku bagabo irigata mu rwa rurinda rwo mu masohoro abantu abagabo benshi ari n'igihe bari gutera akabariro akayumva akumva hano munsi mu ruhago gutya iramufata n'abagore bagira icyo kibazo iramufata icyo nshaka kuvuga ni ngo muri cya gihe cyo gutera akabariro urumva production uburyo amasoro akorwa biba byiyongera umuvuduko uri hejuru icyo gihe ijya konga ikindi yangiriza amara iyo yakurenze igutera na hemoroyide amibe itera umwijima hari abantu uzajya wumva mu cyaro umuntu ntabwo arya ibintu ntanywa inzoga cyane ntarya ibintu byo mu mafirigo yarwaye umwijima kubera iki amibe ikindi yangiriza amaraso cyane ugafuruta amibe rero ni mbi urumva ko nayo yatera ubugumba cyane cyane ku bagabo kuko niba amasoro atahagije n'intanga ntabwo ziba zifite imbaraga ntabwo ziba zifite umuvuduko ikindi mbaye nk'ubusoza kugira ngo tudacura cyangwa tudatuma abantu bakurikira ikiganiro cyo kwivuza gusa by'umwihariko kuri Bingo News TV abantu bashaka gukurikira amakuru y'ibibera muri Congo kugira basobanukirwe ndabashaka kubasobanurira neza ko indwara z'imyanya myibarukiro tuzazivura zigakira byaba ari ibibazo byo kutagira intege zo gutera akabariro cyaba ari ikibazo kijyanye no kutabyara ubwo mu ncamake cyangwa amburef umugabo dushobora kumuvura ibintu bigera muri bine harimo kuzamura imisemburo ya kigabo muri rusange ikaba standard niyo ituma agira ubushake harimo kumuvura prostate igakora neza kandi prostate nyakunda kubabwira abantu ko ibaviramo urupfu ijya yica abagabo rwose irabyimba utayivuza neza bikarangira ivuyemo kanseri
icyo kintu abagabo bakizirikane rwose mujye muduhamagara tubavure ntimuzajye murindira ko ibintu bigera kure ikindi kuvura imikorere ya testicule ku buryo intanga zikorwa neza gonadotropine ikaba ihagije uramusembura ku zintanga nibindi icyo nakongera kuvuga amibe gakira burundu kuko amibe nayitera ubugumba ikanabuza imbaraga z'ubushake bivuze ko bya bindi byose bavuze ibyama infection ibiki byose murabivura turabivura n'ama infection naho ndumva tuhumvikanye ku bagore rero naho abagore turinganiza ya misemburo yabo bajya n'imisemburo myinshi kurusha abagabo ikaba standard tukavura ama infection hari ibinini tugira bizibura amatrompe umbo wenda nuko tudafite uburyo bwo kubi kuri nko kuri televiziyo za radio zisanzwe tukabishyiraho bakabibona tufite ibinini ushyira muri mu myanya y'ibanga ku bagore kikamara iminsi 3 tuguha nibura doze y'iminsi 9 kimara iminsi 3 ubwo ni ibinini bitatu birakura ya myanda trompe zikazibuka mu ndi byaraka bazima y'urwaye bibyima dufite imiti yashinzwe ishinzwe kubimena bigakira batabibaza uko tubivuga rero ku ibibyimba no mu mabere nabyo birakira dufite abantu bajye bajya barwaye kanseri yibere cyababaye randevu butaro ubwo ndavuga mu Rwanda nkababwira ati ngwino niba ufite ubushobozi tukuvurukira ndabafite kubyara ho nimugira ikibazo ntabwo twemera gutanga nimero z'abarwaye ariko rimwe shura kuguhamagara mu rwaye turi kumwe akakuganiriza wanda bishaka tukajya kumusura yandi ndota manzi irangiye irarangiye reka mabwire nimero icyo niyumva barasobanukiwe umuntu ufite indege nkeya yaba ariko bagabo n'abagore idezero dore imihango ku bagore by'umwihariko ibyo byose ni ingaruka zigaragaza kutabyara mujye muduhamagara tubafashe kandi n'izindi ndwara turazivura ariko ntabwo dufite umwanya wo kuzivugaho cyane zose turazivura turaguha ubufasha tukaguha ubujyanama naho twunaniriwe dufite uko twagufasha ariko ukabona igisubizo uburwayi bwawe bugakira ikindi nkabibutsa ko ni imiti ikozwe mu bimera ntabwo tuvuze imiti ya muri Afurika cyangwa muri farumasi tuvuze imiti ya kizungu ikozwe mu bimera 90% bari binini bivamo bimera bya bimera bivura za aloe vera n'ibindi bintu bivangira ta bindi ni naturelle ni pure natural noneho nkavuga ko mwafata nimero ariko njye soza mbabwira ngo mujye mufata umwanya nimba rwose iyo mpamagaye aba tujye twandikirana cyangwa tugahamagana murabizi nguha umwanya nimba ntaboneka tujya tuganire twanzure nimba ntaragusuzumye numva ibizami wakoresheje Nanjye ubwanjye dukora analyse orale numva uburyo urwaye menye idoze y'imiti naguha. Ese arabo mujya muvura bikananira abagaboneza kwa muganga? Aha, urugero hari umurwayi twitabaza byarangiye. Rwose aryamye ariko umwuka wa nyuma. Urumva ro tuvugana bagiye kumuca kuguru tuvuge n'urugero icyo gihe twe turaganda tukamuha imiti. Mfite doze igomba kuguha ugakira. Ariko iyo uri kure ngutegeka kujya kugusuzuma fata urugero ko kumwinjima aha ikibazo rumbaje kiriko ko kumwinjima hari abantu bagira sharije virale 2035 2007 bose barakira ariko hari umuntu uza umwinjima wenda wararangira kanseri urumva ntago wamuvura haba kumworohereza abakeneye amakaroma ariko umuntu utaragiye kuri wego turamuvura gakira ariko kubagoreho ibintu byawo biroroha na prostate biroroha ariko iyo byabaye kansa urumva ari igihananirwa na doze hari kindi reka ngusubize neza Reka ngusubize ndabibyumvise neza hari abantu twandikira imiti atagezwe kuyinywa mu gihe cy'amezi nk'abiri cyangwa atatu akabura ubushobozi icyo kintu uracyumva aha ikindi mvuga kuri doze hari abantu tujya twandikira imiti ntibagire ubushobozi bwo kunywa doze yose hakiri minota yarangiye yarangiye ndabizi nubwo ari igihe uprovotse mbyungukiyemo kugira abarwayi banjye nabo basobanukirwe doze y'imiti ntabwo nimba tukubwiye ngo ni imiti uzanywa full doze hari igihe utabwo ufite ubwo bushobozi ahubwo wowe tangira imiti ku bushobozi bucyo ufite tangira imiti tuyigukire ku iposta kuri DHL nimba uri mu Rwanda tugushyire kuri kuriye nimba uri hafi tuguhurira igisenyi Kigali tukunda kuba turi ku wa gatandatu no ku cyumweru zane ikigali yagana ikigali tuba turi i Nyamirambo ariko hari n'igihe dutegura ahandi hantu bitewe n'abarwayi dufite telefone ubwo igihe ugiye kujyayo uzajya uzangaho babwiriye aho murakoze telefone no guteranya 250 72 0576 6 abari mu Rwanda ntago bashyira kuri site sasenkandi bo bashyira 0782 82 0576 6 adresse yaho ukorera muri Rubavu ni ku muhanda wa Modepo ariko wawukoze neza ukigera ku muhanda wa Modepo harimo arete nimwe mu muhanda wa Modepo ariko uturutse ku muhanda ujya kuri garande ukawinjiramo iyo leta uhita uyibona hakurya hari etaje irimo farumasi hejuru hari ivuriro dukorera uhita ubona icyapa kinini cya Prime Habo Clinic iyo uhamagaye ino nimero ni Damas niyo ushyira kuri sisiteme yo kureba amazina niryo zinusangaho ikindi rero ngasoza mbasaba ko muzajya mugerageza tukaganira tukabagira n'inama n'igihe utaba ufite ubushobozi ukagugira inama icyo kintu nagaye nkibagirwa aha
manza yarangiyemo uyu munsi nasoje ubu ni mubyemeranije tuzagaruka ariko ubwo murabararika ngiye nabasaba ko twazagaruka tukaba nubwo twagaragaza iminota umwe cyangwa ibiri ubwo ni ngiye boss nyine ndigire ubwo murakoze cyane murakoze manager ya reka dushimire doctor cyangwa se muganga ku busobanuro aduhaye bujyanye n'indwara zigiye zitandukana ari nako mu burwayi bwa Magarambe Theodore arihangana atubwire kuko nago nanone twarara tutabonye amakuru yo muri iside mugenzi wangira mu Magarambe Theodore reka muhamagare agire ibya tugezaho twumve Karambe karambe Theo wiriwe wiriwe neza mayi pole sana kabisa ah nuko nyine meza ko nta kibazo gikomeye eh wifubike tu aha nuko meze wifubike kabisa aha wihangane nubwo tuwenda tukurogoye mu burwayi turabizi ko nta rutege ufite wananiwe no kugera anga ariko byibuzo bakurikiranye tubwire muri side make ufite urakoze cyane inkuru ivugwa muri side kivu ikomeye ni imirwano ikaze yabereye mu gitumba uyu munsi hagati y'uwitwa Marakia n'uwitwa Mandevu ni imitwe y'abamayimayi yombi aho bapfa ubuyobozi ubushize twakubwiye twababwiye ko hari ikibazo cya kimiyoborere muri mayimayi ya kutumba bashakaga bose kuva muri mayimayi ngo bakaba bazalendo aba ngaba rero bamwe umwe ngo yagiye mu bazalendo arongera aragaruka akongera ngo rero wumvikanye nenda mugenzi we byaba ibibazo kandi bose ni abapfu rero nako gace ka gitumba barwanye kugeza saa yine yari yamaze gupfa ku mpande zombi abantu batandatu n'izindi ngomeri bakomeretse ikibabaje ni uko muri ako gace ngo hataba n'ibitaro andi makuru ni uko ingabo z'abarundi zongeye kugaragara zizamuka mu gifuni zivuye mu gihugu cy'u Burundi murayumva neza ndakumva nta kibazo yes ikindi ni uko inganji naho ngo ejo bakozanyijeho ababembe ku babembe impamvu ni nk'iyo yindi y'abapfu rero nabo n'iyo ubuyobozi nabo batangiye kuvuga ngo babaye abazalendo abo mayimayi baragushesha ariko batangiye gusubira mu kimayimayi ariko noneho ubuyobozi bukaba ikibazo kuko uribuka ko yakutumba yari yabaye umuzalendo ava mu kimayimayi agarutse rero bamwe bari kumurwanya bati waragiye imiyoborere ndi igomba kuba iyawe ni mu gihe n'abandi nabo nyine bagiye bicwa abo bavuga bati aw'imana bafashe bakomeze bahangane kuko n'ubundi barabahaduye yes ayo niyo nabashe gusingira sinzi niba wenda numvaga ntitugiye kubaza ya nibyo ese iyo mirwano nubiracyaba cyangwa se yahagaze kugeza saa cyenda twari turimo twumva amaudiyo y'abapfu rero ubwabo bavuga ko imirwano ikirimo kandi ikomeye nibwo naherutse ariko mu kanya saa kumi n'imwe nagerageje kubaza abari muri ako gace ka Minembwe ndetse n'abajire baduha amakuru Jire nawe yarwaye nawe yambwiye ko yarwaye ntiyabashe gukurikirana neza mubwire pole kabisa mubwire pole cyane ariko twese ko twibasiriwe byagenze utenge narakize ni benshi bagiye babwira ngo ikirere cya gisabye cyongeye uzi ko mu minsi ishize hari yashushe none ubu byahindutse ibindi ariko ukoreshe kwa kundi nta kibazo kabisa ya wamenye mu kanya hari umuturage hariya kuri terminisi urashwe ari gutahiwe bita Izere bakunda kumwita ngo niba ari patro bigegera je pense bamaze kumurasa mu kanya bimwe twavugaga ejo ubuzima buranze Esperance de Vie umujyi wa Goma na masaha 24 buranze yitwa patro bigegera cyangwa patro bigegera
senzi numvise ari gutyo ariko ni gutyo nabonye babyandika reka tuwe pole byo muri komandi bibazo kuri terminisi bamaze kumurasa rwose arimo kwinjira iwe nibyo bya bindi twavugaga isake habereye imirwano ikomeye cyane nagiye mbikurikirana ikomeye pe ngo byari bikomeye byari bikomeye amakuru avuga ko na drone zazemo nibyo ya yes nange niko abaturage bambwiye bahegereye iki sorry ikindi Cardinale Ambongo wabonye yuko we na leta n'imbere imbiri n'imbere imbiri kuwe ijambo yavuze kuri pasika ku cyumweru ariko ni umugabo ni umugabo agomba kuvugisha ukuri ikindi nabonye nuko abanyamakuru ba DRC aha babujijwe n'urwego rw'itangazamakuru no mukanya no mukanya nari maze kubivuga harabemerewe gutangaza amakuru y'umutekano bahengamiye kuri leta ariko kuvuga ngo uravuga kuri M23 ni sasa urarirya mu mutwe aha ituri Ben Mutembo abaturage bakomeje kwicwa ari aho birarenze birarenze ariko abaturage baribaza impamvu isi ivuga gusa irebera ivuga gusa M23 abo nzibavugira dutegereje Bill Clinton kuko mu kwibuka genocide yakorewe abatutsi ku nshuro ya 33 inshuro ya 33 tuzumva icyo azavuga nk'umuntu genocide yabaye ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika w'umudemokrate ari no mu bantu bayise genocide mu gihe isi yose yavugaga ko ari ubwicanyi busanzwe ni masakre n'ikibabaje ariko kugeza amagingo yanjye nkeka bizagarukwaho tariki zirindwi amahanga ni sara cyapfobya genocide yakorewe abatutsi aho yango avuge ngo against tutsi baricara bakavuga bati je ni genocide di Rwanda kuriya nako no gupfobya birenda gupfobya ni ururimo abafaransa bahengetse kandi ari urwabo nabongereza kandi ijambo genocide ni igifaransa ni icyongereza ibyo rero nibo babyivugiye nta mpamvu yo gupfobya ngo bahengeke gusa hari abantu benshi bagiye bambwira bati muri iki gihe tugiye kwinjira mu cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda bati tugerageze kubisanisha n'ibiri kubera muri Congo kuko bifitanye isano cyane kabisa ubwo rero ejo wenda twazabikoraho ejo waramutse worohewe ndetse n'abaexperi bagiye bambwira ko bashobora kuzadufasha mu biganiro Asante sana Theo wakoze. Murakoze cyane mwihanganire byoshwe. Na muganga ari kugusuhuza. Oh, musuhuze muganga Damas ndamukumbuye. Za murakoze cyane. Asante sana. Icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo uje wakira ibiganiro byacu bya buri munsi ni naha dusoresha ikiganiro cyacu naho ubutaha turi kumwe mu byukuri Imana ibaho umugisha gusa manza hari amakuru mashya ngezeho n'ubundi ni yayandi bamurasiye igoma mukanya ibweramana ndabona hari umuntu bafashe Mina remercier afande tatua courage na wasoda wote mina wa remercier no muturage mbona wambaye imyenda ya gisivili bise M23 ubwo ni gutyo nyine bari kujya bagenda nakundi deka tubashimire rero imana ikomeze bahire kandi mugire ijoro ryiza amoro y'imana nakomeze kubana namwe twatinze bitewe nuko twagiye tugikusanya makuru kuyabona nago byari bitworoheye